duhora twijujuta mu gikari cyangwa se ngaha byinshi bitagenda ni manda y'imyaka itanu bagomba gusavinga muri guverinoma ya ngirente ntawe wongiye kugirirwa icyizere na perezida wa repubulika manda yatorewe perezida wa repubulika ariko nawuze mbona mugenzi wacu kayishema ari we wandika ati nta minisitiri wa siporo n'umwe ugeze ubasha gutangira amandaga yisoze abenshi kuri ibibazo nyine biba muri iyo siporo n'izindi gahunda zitandukanye bahindu gendaga bahindurirwa imirimo hakaza n'abandi risharika jayi yivuyemo umuvoma siporutifu yari ayizi ni cye kintu mu mwifuzaho ni cye kintu mwabona minisiteri ya siporo muri kino gihe yashyiramo imbaraga mbere na mbere kugira ngo turebe ko siporo yacu yatera imbere mu myaka mirongo itatu ishize ba minisitiri bafite siporo mu nshingano zabo basimburanye ku buryo cumi na bumwe inshuro cumi n'imwe bikamugira minisitiri wa cumi wa siporo mu myaka mirongo itatu impamvu ibitera ni uko hari umwe uhagarutse kabiri wagize ibiragano bibiri yo kwigendera ambasaderi habineza joseph yego ubwo ni impuzandengo y'imyaka itatu nubwo hari bamwe batigeze banarenze umwaka urugero ikiragano cya kabiri cya john cyarengeje umwaka niba cyaranabugejejeho simbisi imyaka itatu aho ngaho ubwo uwaha ko siporo uwavuga ko siporo ari imwe muri segiteri abayishinzwe ku rwego rw'igihugu basimburana byihuta ntabwo yabaciye inka ntabwo baciye nk'amabere sibyo kuko tuzi minisiteri nyinshi cyane utasangamo abantu barasimburanya gutyo kubera iki icyo kibuga gisa n'ikinyerera iyo niyo nshingano y'iya mbere furashe mu gihe iyo niyo nshingano y'iya mbere ariyo mpamvu mukanya nari nk'inkomoje mvuga ni inshingano ye ya mbere ni gute minisiteri ya siporo ubu nta zindi nshingano ifite yatunga sisiteme buri umwe wese yaza agakwirwamo itanyerera dufashe nk'ababyeyi batatu bayoboye muri iyi minisiteri ndashaka kuvuga onorabure wacu giriyene onorabure nyirasafari honorable mimosa rabure ehh mimoso munyangaju ahangaha furashoma nyine amakuru nk'abanyamakuru cedo l'akitwarite ariko buri umwe agenda nta nkuru ehh buri umwe agenda nta nkuru nuko se uwabagiriye ikizera batazi ubuhanga ubushongore n'ubukaka n'ubushobozi bwabo mbere yo kureba abantu uba wabanza kureba aho hantu inshingano ya mbere arishije no kurebe aho hantu ni ukureba aho hantu aho hantu rero harebera mu yihindurirwamo sheya bivuze neza ni umwanya politiki sibyo ni umwanya politiki umwanya politiki uhita ureba imigozi iziritse uwo mwanya niho hambere ushakira ikibazo jaride imigozi ya mbere imirunga iziritse uwo mwanya n'urwo rwego ishyikarizwa na mbere harishari shungura itegeko dufite rya siporo ryo muri bibiri na cumi na karindwi kuko ni umurongo politiki washyizweho icya kabiri nashinoru sekita sitarategi sitarategike pulani makumyabiri cumi na karindwi makumyabiri makumyabiri na karindwi yarangiye arasabwa gushyiraho indi nshya aha ikurwa mu murongo mugari wa guverinoma ubu ni umurongo wundi wa politiki iyo ni inshingano imureba rivayisiti nashinori sipoti polisi yavuguruwe muri makumyabiri makumyabiri na rimwe igera muri makumyabiri mirongo itatu turumvikana abanza arebe ibyari byarateganyijwe muri mwaka ndabizi ceciil araza gusanga ku rugero hafi rwa mirongo inani ku ijana ibyari biteganyijwe bitarakozwe kandi igomba kurangira muri makumyabiri mirongo itatu arebe impamvu zabiteye urumva aho ngaho ukuntu birimo ikibazo ubwo niba urezi turi muze mureba yego ntarangiza kubera ko siporo ari urwego na none mu bafatanyabikorwa bayo abafatanyabikorwa ba siporo mu rwanda bari mu byiciro bibiri jaride hari abafatanyabikorwa bo muri leta ndani bagenzi be bo muri guverinoma hakaba n'abafatanyabikorwa bo hanze aranye icyo kigira siporo yo mu rwanda ikibuga kinkerera kubereka abapatuneri ba mbere ba hafi ni NGOs ni abantu udafite aho kontorori mu yandi magambo kandi nibo bagomba gushyira mu bikorwa ni federasiyo na sosiyo siporutifu ni uwo wa minisiteri ya siporo ari n'aho abenshi bahurira n'ibibazo aho hantu hane agomba kuza kuhashungura akareba ariko ayandi magambo agashyiraho uburyo bw'ibikoranire na minisiteri nawe ya ngwos hari icyo uvuze wenda umuntu yanibaza kuko tukunda dukunda bamugane kubigarukaho kuki kiba ikibazo twanabonye kuri manda y'ugiye yarageze naho binjira ku buryo navuga ngo bweruye direkitiwema mu kugena abashobora kuba bayobora izo ngiyo kibazo cyiza rero reka kuki bidakunda karekiyo soma turakoze cyane dore ko kasarasubiza nyine gutera icyumvirizo muri izi nzego international ziyoboye siporo nk'abaminisitiri akorana n'inzego zitandukanye za fiba za fifa n'izindi yego ariko ngiye mu mupira w'amaguru ni inshuro nyinshi izo nzego zagiye zireba ijisho ritari ryiza injerance ya minisiteri muri izo asosiyasiyo urakoze cyane hari aho byegaragaza ni nacyo hari aho byeruye bikaba ntabwo ari aho byeruye iyo injerance iyo injerance itwaye umuryango wa ruhago ba perezida babiri baheruka avan de sekamana na Olivier yego maze injeransi ya minisiteri iri furete yego meee tugiye muri za enisitiruma nk'uwabwira rishari pare egisampure nawe afata itegeko rya siporo akarireba ni irishyashya ni irya bibiri na cumi n'irindwi njye namusaba kwitondera ingingo zikurikira kugira ngo aho abandi banyerewe ntahanyereye icyambere onorabure rishari utari washyira mu bikorwa aritike ya cyenda nyakubahwa perezida wa repubulika yagushyiriye muri iryo tegeko ikubwira ko ugomba gushyiraho iteka rigena imikorere n'imikoranire y'inzego zigize siporo ukabyirengagiza ufite eshanse nyinshi zo kugera nk'uko abandi banyereye n'undi wese mu minisitiri uzaza ati iryo teka ngo rimuha imbibi z'aho atagomba kurenza yinjirira yego uwa mbwe ni kubera iki n'uteka na ba baparitoneri zibaha imbibi z'aho batagomba z'ibyo batagomba kwidagana buri umwe aho agomba kugarukira ngo zishyiraho garidefu sanova pamace sanova pamace kubera iki muri izo ngaga za ong n'ayo mashyirahamwe ya siporo harimo abantu bagutanzemo aho ngaho bamaze kubaka ikintu cy'igisisiteme cyaba gipfuye cyaba ari kizima simbizi harimo abantu benshi barengera inyungu zabo kuza wowe ushaka gushyira mu ubashyiriraho ushyira mu bikorwa polisi politike ya leta hari benshi bashobora kubangamira izo nyungu zabo muzagongana kandi trust me harimo abafite ingufu i repeated

hari aho bigera bigakorwa uko abantu babyumva bicara bikagupesa reka mve muri politiki ntange urugero iyo wabuze ngo kanaka afite ingufu ote hari urwego runaka ahagarariye cyangwa se abamwere reka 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 ntange urugero dufatika dusohokeye muri politiki reka ngombwa bapalitoneri ba minisiteri ya siporo bo muri leta aba agomba gukorana nawe hafi politiki dufite ya deveropoma ya siporo iha u rwanda igihugu cyacu nk'u rwanda leta y'u rwanda guverinoma y'u rwanda ibaha inshingano zo kurera abakozi bo mu rwego rwa siporo ingengo y'imari ijya muri siporo harimo igice kinini cyo muri minaroke ku rugero rwa mirongo icyenda ku ijana cyangwa se mirongo icyenda n'icyenda ku ijana ingengo y'imari nini itarimo ijya muri developuma irimo ijya muri elite harimo minisiteri y'abakozi batunga riga yabo ku rugero rw'ijana ku ijana yigira mu bakuze kuko ni nta bakuze ukora ari umwana sibyo harimo inzego z'umutekano z'igihugu minisiteri zifite inzego z'umutekano mu gihugu ahangaha uretse a igerageza polisi ni gake cyane ariko ugiye gushungura ingengo y'imari yabo ku rugero rwa mirongo inani ku ijana ijya muri irid harimo minidiga yitwa ko ijya muri developuma n'ubu bari muri feya ku rugero rwa mirongo inani ku ijana cyangwa se mirongo icyenda n'icyenda ku ijana abatekinisiye muri siporo bakubwira ko uko bikorwa byarengaho kuko menedike kugeza ubu isa nk'aho ingengo y'imari yayo jaride ikoreshwa mu gutegura abato bajya mu marushanwa kurenza uko ibategurira kuzatanga umusanzu muri equipe nasiyonali abo ni abapatroneri mvuze ba hafi ba leta ba minisiteri ya siporo bafite ingengo y'imari nyinshi ita ikoreshwa mu buryo butandukanye buri umwe ayikoresha mu buryo bwigenga aho ngaho ariko itagira icyo ifasha kuri politiki ya leta ya developu ma ariyo ya mbere ireba ushinzwe siporo ahubwo imufasha ku rwego rwa elite yego udashyizeho za mbibi n'imikoranire ntabwo biza gukunda uraza kwisanga uri mushinjwa kuvuga ngo ko mu gisata cya siporo ufite aba paritoneri bashyiramo n'amafaranga ariko tukaba tubona na deveropu ma yakunaniye me erasi yangenge ngo yimara isi w'ijya kubera ikisatari w'ijya ntabwo mwigeze mwicaye ngo mwumvikane muri rya tekare ryawe ngo uti “ niba waje kuba umupalitoneri wanjye ahangaha wowe jaride kuzamfasha ibi shehu uzamfasha ibi sidi kuzamfasha ibi imbibutabirenga niizingizi nange nsinzakwinjirira yego ingengo y'imari igenda ariko kubera akavuyo nta musaruro

kuva ku ngingo ya makumyabiri na gatatu kugera ku ngingo ya makumyabiri na karindwi ry'itegeko rya siporo dufite ahangaha rihu ububasha minisiteri ya siporo yo kurwanya bya bindi byose mwishimira wayise agarukaho muri siporo dopingi imigenzo n'imigiririze itemewe muri siporo ihu ububasha ku buryo butaziguye minisiteri yo kubirwanya kizaba ari igitangaza honorable rishari nawe ahaye urwaho mu hishimara y'isi kongera kugaruka kuri interivasiyo igihe yavuze muri siporo yara hashyize imyaka irindwi yaraguhaye ububasha ntacyo wasobanura ariko hari ikintu wavuze ko turabizi bamwe mu bapateneri bari muri siporo yacu uretse wenda izo minisiteri n'andi n'abandi bahari mu buryo bwa mu buryo bwa mayinijiyoze usanga bayakuriye nabo wenda ari amazina batoroshye muri sosiyete yacu bitewe n'impungengeshehe n'abahari abatambutse ubwo kugeza ubu haciyemo minisitiri wacu yaramusanze honorable nyirasafari foma minisitiri wa mimoza bose kuki bibananira

kuko nk'ibyabaye mwaba bivuze mwese ibyabaye ahangaha ikintu cya mbere ugiye kuvuga uti kitari kinyoze muri minisiteri ya siporo ni iki minisitiri araje abona raporo umunsi ku wundi zizongaga urumva n'amashyirahamwe ya siporo ibikorwa bitanuze birimo bimwe bose we umukuru w'igihugu amuhamagara akamubwira atari ko nk'ibi byagenze gute keyi si parikezampure makumyabiri makumyabiri ya leon sport na rgb urwo ni urugero minisitire kubera ko nta mbi bafite nta murongo uhariwe n'aba bandi bamwinjiriye bigezaho kuri sirete nasiyonali urumva ikintu cyagiye guhuriza umukuru w'igihugu n'uko yiyumvishije yegeregereye nyine kandi cyane no mu gihe kidakwiye cya covid cumi n'icyenda yavuze ijambo amakimbirane ibitemewehano iwacu mu rwanda minisitiri icio azajya gukora ni ikihe azajya gukemura cya kibazo hrwys ku giti ki mu buryo bwe butagenwe gukadiriye mm. najya kugikora <laughs> <laughs> azakoresha uko shooye kuba cyo kintu atazongera kukibazwa thefo azashwanyaguza sisteme yubake systeme itabaho muri siporo ubundi iyi systeme, systeme g gutora kwa faniclebiya ntiibaho muri siporo iriya ni um, systeme yavuye mu gukadiriya kwabayeho n'uko batoye k... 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 k

wakadiriye oya niko ikibazo cyakemutse buriya ni uburyo siporo itemera ni ntibibaho siporo irakadiriye noneho ibyo ntibirangira minisitiri azatangira avuga ngo nze nire gutuganiriza neza ubusanzwe nkadiriye uretse gato ariko wowe muzeze kutuganiriza neza urimo uramutse icyo izakurikiraho ni iki minisitiri azatangiza ati ntabwo nzongera gutanga umwanya waho muhishimara y'isi yakongera kumpamagarira amakimbirane yabayeho mu rwego ndimo kubw'izo mpamvu rero myway Ma mu buryo hmm. bwanjye njyewe hmm. ngiye kubaka systeme improteja systeme improteja ni iyihe hariy ahantu ahenshi ahantera ibibazo ndohereza y'abantu banjye e kohereza abantu benshi kese yo kuvuga ngo bajye kumfasha muri siporo abenshi nta n'ubumenyi nta n'ubushobozi bahari ariko bandinde kuzongera nsaba kubazwa ibyo bibazo iyo deje ni iyo vora iyo ni iyo injiranse yavuye ku rwego rw'ama federasiyo akorana na minisiteri diregite yageze ku rwego rw'amasosiyasiyo icyo kiba ari ikibazo ni byo rero kutagira iryo teka kutagira uwo muyoboro uhamye usanga nk'abantu nk'ubu usanga nk'ikibazo cyo kuvuga ngo nk'ikintu benshi barimo kuvuga banamutegerejeho uribaza ariko minisitiri wa siporo natwemerera abanyamahanga umunani natwemerera abanyamahanga icumi ubu ugasanga birimo birareba minisitiri wa siporo birareba rishya rinyira ishema nk'umuntu ntabwo nta muyoboro ntabwo bireba minisiteri birareba rishya ni ukuvuga ngo kirakemurwa mu buryo bwa rishya igitangaje abyemeye ko ariwo ugomba kubikemura deja habaye mugu icyo arabikemura gute ikite kibazo muri ibyo byose nicyo ngicyo kubera ko nta mbibi zihari birangira nka minisitiri ataye umwanya munini mu nshingano zitarizi ariko imbibi imbibi n'amategeko bihurira h ugiye kureekanyemerera tuz twinjiye neza muri kino kiganiro turaza kumwumva icyo yari yatangaje amaze kurahira hari n'ibyo bateye ibitekerezo by'abaturage bamusaba minisitiri wa siporo mushya mu rwego rwo kureba ko siporo yacu yatera imbere koko ku rugero twifuza